kuba ingabo za SADC zaba ziri muri Congo ubundi zihari mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa se icyo uwo muryango uteganya kubirebana no gutabara cyangwa se gufasha igihugu kiba ari umunyamuryango muri uwo muryango nta kibazo biteye u Rwanda niba uwo muryango uhari ufite uko uteganya uko ingabo zawo zishobora koherezwa mu gihugu kimwe zose ibihugu byose cyangwa se ibihugu bimwe muri byo kubirebana n'u Rwanda ni ibintu bigendeye ku masezerano mpuzamahanga ibihugu byashyizeho umukono nta kibazo cyakagombye kuba kirimo rwose ibyo ngibyo nta n'icyo tugomba kwirwa tubivugaho gusa hari ibindi biri iruhande bishobora gutuma ubwo butumwa bwaba buhabanye unarebye neza unasesenguye n'amahame n'ubundi uwo muryango ugenderaho ibyo ngibyo rero biramutse byirengagijwe nibyo u Rwanda rushobora kuvuga kuko mwibuke yuko u Rwanda rutaba no muri SADC abantu bashobora no kwibaza batari ko ndibite ko u Rwanda rujya kuvuga ibintu birebana n'umuryango rutanabamo ariko ntibibagirwe yuko bimwe mu bihugu biri muri uwo muryango bifite n'indi miryango duhuriyemo bifite n'indi miryango igize uruhare muri kiriya kibazo ni byiza guhera ku no ku mpamvu u Rwanda rwaba rwanditse kubera yuko kugira ngo abantu banumve impamvu y'iyo nama igiye guterana u Rwanda rutatubimwemo twa tumaze gukomoza ku ruhande rumwe yuko kuba rutatubimwemo nta gitangaza kirimo ntagaruye umunyamuryango wa SADC ariko ku rundi ruhande niba rwumvise yuko ikigiye kwigwa ari ukwemera cyangwa se gushyigikira ubwo butumwa kubushyigikira hari uburyo bwinshi hari uburyo bwo mu bikoresho hari uburyo bwa diplomasi hari uburyo bw'amafaranga ibikoresho mvuga n'intwaro no kubwemerera ku mugaragaro yuko ubwo butumwa bwemewe ni ibibera mu burasirazuba bwa Congo bigira ingaruka ku mutekano w'u Rwanda kandi u Rwanda ruhora rubivuga niba rubonye rero rukurikije ibiri kwakorerwa uyu munsi bishobora kongera ahubwo ibibazo aho kubikemura rugomba kubivuga ejo hatazagera ubivuga ngo ntago rwari rwabivuze ikindi kandi iyi misiyo cyangwa se ubwo butumwa bugiye kwigwaho ngo bwemezwe ndetse bube bwanahabwa imfashanyo cyangwa se ubufasha ese bisobanuke neza ko n'ubundi hari ubutumwa bwo gukemura ikibazo mu rwego rwa politiki mu rwego rw'ibishyikirano mu rwego rw'ibiganiro buciye mu masezerano ya Rwanda na Nairobi buvuyeho kuko ubutumwa bwo buje ni ubutumwa buje kurwana ndetse burimo bunarwana ni ukuvuga ngo tugiye mu nzira yo gukemura ikibazo hakoreshejwe ingufu za gisirikare noneho aho ngaho icyo ni ikibazo kigomba kumaza gisobanuke prosesisi yari hari yo gushaka igisubizo binyuze mu nzira y'amahoro ivuyeho mwiyemeje kurwana ubwo ni no kurwana turaza kurebana nabyo ibikubiyemo u Rwanda rugaragaza ko bibangamye ariyo mpamvu isaba yuko ni umutwe wa SADC utashyigikirwa muri ubwo buryo utakwemerwa muri ubwo buryo utanashyigikirwa muri ubwo buryo uhabwa imfashanyo hari ikibazo cy'umutekano w'u Rwanda cyanatangiye kera intambara ikirangira mu Rwanda jenoside ikirangira mu Rwanda aho abantu bahungiye muri kino gihugu bamwe muri bo guverinoma y'icyo gihe yari hari ya Zaire irabafasha nk'abasirikare irabafasha nk'abarwanaga cyangwa se nk'interahamwe imitwe yitwaraga gisirikare baza kuvamo ntabwo twajya mu mateka ariko baza kuvamo FDLR iyo FDLR uyu munsi ifatanya na guverinoma ya Congo ubu kibazo cya mbere u Rwanda rugaragaza ni iki ni gute SADC iza gufatanya n'umutwe wa FDLR wakomotse ku mutwe wa Rire wigeze gushyirwa ku rutonde rw'imitwe iyiterabwoba ku isi ushyizweho n'Abanyamerika ntituramenye nibo barabavanyeho ni gute niba uwo mutwe FDLR raporo ya NACIZN zakozwe n'abahanga zigaragaza yuko ufatanya na FARDC ntabwo tujye mu mateka yabyo byagira ikiganiro cyabyo iyo raporo irahari ejo bundi twumvise Abanyamerika
bamagana babwira guverinoma ko umwitangazo bakoze bavuga u Rwanda ngo rufatanye na M23 cyangwa rurifasha ngo ariko namwe FDLR nk'uwo mutwe bise umutwe w'iterabwoba bakabwira guverinoma ko ngo bati nyaboneka mureke gufatanya n'uwo mutwe abafaransa barabivuze muri iri tangazo minisitiri w'ubanyi n'amahanga w'ubiligi yarabivuze we yabivuze kuri TikTok none se niba abantu bemeza ko uwo mutwe Congo ubwayo uretse ko mbere hakanaga yuko ngo mutwe ntawo hari bacitse intege n'abajura n'abantu batagira ideoloji nyuma bakoze amatangazo turayabona ku mugaragaro atanzwe n'abasirikare n'abayobozi bakuru ba politiki bavuga ngo umuntu uzongera gukorana na FDLR azabihanirwa ariko ibyo ngibyo ni byiza kubivuga ahubwo byemeje ko bari bahari binemeza ko bakoranaga ariko kugeza uyu munsi ntabwo barerekana uwo baba babujije gukorana nawo niba rero umutwe washyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ukorana ku mugaragaro na guverinoma ya Kongo baravanze ingabo ni ukuvuga ngo uyu munsi uwo mutwe icyo ugamije ni iki ubu twagiye muri amateka wazubaza ni uguhungabanya umutekano w'u Rwanda ni ukuvanaho ubutegetsi mu Rwanda icyo kintu bakongera bakagihuriraho nande na perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na perezida w'u Burundi bavuze ko bazakora ibishoboka byose ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda ngo bavaneho ubutegetsi bw'u Rwanda icyo kintu kagihuriraho ni iki ni ukuvuga ngo niyo barabivuze gutyo dufite guverinoma ya Congo ifatanyije ku mugaragaro na FDLR tukagira mu Burundi bigeze gufasha FNL ntago rero bavuga ngo ibyo ayo magambo bavuze ni mikino kuko bigeze no gufatanya koko cyangwa bamwe banafatanyije n'imitwe yifuza kuvanaho ubutegetsi bw'u Rwanda none n'abaperezida barabivuze bivuze ngo rero icyo ni ikibazo u Rwanda rwagaragaje muri iyi baro ni gute umutwe wa SADC waza gushyigikira ingabo za FARDC ziyemeje kurwana mu gukemura ikibazo wa kugikemura mu nzira y'amahoro zinafatanyije n'umutwe wa FDLR uyu munsi umutwe w'iterabwoba umutwe ufite ideoloji y'ivangura nabyo tuzana byo turaza kubigeraho bivuze ngo rero icyo ni ikibazo cya mbere u Rwanda rugomba kugaragaza ejo ntagira ikiba ntazagira uvuga ngo ntago yari yabwiwe icya kabiri hari FARDC ifatanyije n'abacanshuro na mercenaire ibyo ntawe kibihakana baranazwe baravuzwe FARDC ifatanyije n'ingabo z'u Burundi byo barafatanyije mu masezerano bagiranye ibyo ntago ari ikibazo FARDC ifatanyije n'aba bita ba Wazalendo tujye tubona ibyo bakora ku mbuga nkoranyambaga ni gute rero umuryango nkunguwo wa SADC ntabwo navuga ngo si umuryango woroshye ni umuryango twemera ni umuryango twubaha ni umuryango ukomeye ni umuryango umaze igihe wajya gufasha ingabo z'igihugu nubwo ari igihugu kigize uwo muryango ariko zifatanyije n'abo bandi bose bafite inenge icyo ni cyo kibazo u Rwanda rugaragaza ubwo rugarutse kuri uwo iki kibazo cy'umutekano u Rwanda bituruka he bikomoka he uyu munsi se niba twarabibonye neza yuko na perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarabyigambye ati dusigaye dufite intwaro amadrone dufite amahelikopteri yo kurasa dufite indege za gisirikare zo kurasa intwaro twaraziguze bivuze yuko niba ufite ibyo bitwaro wabonye bikomeye n'intwaro zisanzwe urazifite niba ufite izo ntwaro zisanzwe nka FARDC urazifite nka FARDC ifatanyije na FDLR irazifite niba ufite aho batoreza niba ufite aho bavuriza niba ufite nabo barabifite ibyo byose rero u Rwanda rugomba kubivuga hakiri kare nubwo rutari muri uwo muryango wa SADC ariko ruri umuryango wa African Union ya Afurika yunze ubumwe kandi inama niho igiye kuyoborwa n'abayobozi babo ruvuga ruti wenda hari ibintu baba batazi hari amakuru baba badafite reka tuyabamenyeshe none baze niba baragufata icyemezo bazi neza uko ibintu bimeze niba bagifasha bagakomeza muri iyo nzira ingaruka zizaba bazazirengera ariko niba wibuka ari niba ari wabandikiye umuryango w'abibumbye nanone kuri icyo kibazo u Rwanda rwo rwavuze yuko uko byagenda kose bagifata batagifata n'ubundi umutekano ni muke hariya kandi umutekano mukeya ugira ingaruka ku nkiko z'u Rwanda no mu Rwanda u Rwanda ruzafata ingamba izo ari zose zo kubungabunga umutekano w'abaturage bawo no kubungabunga ubutaka bw'u Rwanda ntago rero abantu bazategereza ko icyemezo gifatwa ngo ari bwo ingamba zifata ingamba zarafashwe kandi noneho n'uruza rushoraho intambara ruzayirwana.